Bibiliya yera itangirira igice cya 37. Yosefu atoneshwa na se, bene se bamugirira ishyari. Yakobo aba mu gihugu cy'ubusuhuke bwa se, nicyo gihugu cy'i Kanani. Uru ni rwo rubyaro rwa Yakobo. Yosefu amaze imyaka 17 avutse, yaragiranaga na bene se intama. Mu busore bwe yabanaga na bene Biruha na bene Zirupa ba Kase, akajya abarira se inkuru y'ibibi bakora. Isiraheli atonesha Yosefu, amukunda birusha iby'abana be bose kuko ari we yabyaye ashaje, amudodeshereza ikanzu ndende. Bene se bamenya yuko se amukunda birusha ibyabo, bose baramwanga, ntibajya bagira ineza bamubwira. Yosefu arota inzozi azirotorera bene se, barushaho kumwanga. Arababwira ati, ndabinginze nimwumve inzozi narose, ngo twahambiraga imiba mu murima, umuba wanjye urahagarara urema, iyanyu miba ikikiza uwanjye iwikubita imbere. Bene se baramubaza bati, nukuri wowe uzaba umwami wacu? Nukuri wowe uzadutwara? Izo nzozi ze n'ayo magambo ye bituma barushaho kumwanga. Yongera kurota izindi nzozi azirotorera bene se ati, nongeye kurota izindi nzozi, ngo izuba n'ukwezi n'inyenyeri 11 binyikubise imbere. Azirotorera se na bene se. Se aramucyaha, aramubaza ati, izo nzozi ni nzozi ki? Nukuri jye na nyoko na bene so tuzaza twikubite hasi imbere yawe? Bene se bamugirira ishyari, ariko se ajya yibuka ayo magambo. Bene se ba Yosefu bamugurisha. Bene se bajya kuragirira umukumbi wa se i Shekemu. Isiraheli abwira Yosefu ati, bene so ntibaragiriye umukumbi i Shekemu? Ngwino ngutume kuri bo. Aramusubiza ati, ntuma. Aramubwira ati, genda umenye yuko bene so ari amahoro, n'umukumbi yuko uri amahoro, maze ugaruke umbwire. Nuko aramutuma, ava mu gikombe cy'i Heburoni agera i Shekemu. Umugabo amubona azerera mu gasozi. Uwo mugabo aramubaza ati, urashaka iki? Aramusubiza ati, ndashaka bene data, ndakwinginze mbwira aho baragiriye. Uwo mugabo aramusubiza ati, baragiye kuko numvise bavuga bati, tujye i Dotani. Yosefu akurikira bene se abasanga i Dotani. Bamwitegera akiri kure, bamugira inama yo kumwica atarabigira hafi. Baravugana bati, dore Karose araje, nuko nimuze tumwice tumujugunye mu rwobo rumwe muri izi zacukuriwe kubika amazi, tuzavuge tuti inyamaswa y'inkazi yaramuriye, tuzamenya inzozi ze uko zizaba. Rubeni arabyumva, aramubakiza, arababwira ati, twe kumuhwanya, kandi ati, mwe kuvusha amaraso, ahubwo mumujugunye muri urwo rwobo ruri mu butayu, ariko amaboko yanyu ye kumubaho, kwari ukugira ngo amubakiza amusubize se. Yosefu ageze kuri bene se, bamwambura ya kanzu ndende, baramufata bamujugunya muri rwa rwobo, kandi rwarimo ubusa, nta mazi yari arurimo. Bicazwa no kurya umutsima, bubuye amaso babona itara ry'Abishamaheli bavuye i Galeyadi, bagenda bafite ingamiya zihetse imibavu n'umuti womora n'ishangi, babijyana muri Egiputa. Yuda abwira bene se ati, kwica mwene data no guhisha amaraso ye byatumarira iki? Nimuze tumugure na bariya Abishimayeli, amaboko yacu ye kumubaho, kuko ari mwene data, tukaba akara kamwe. Bene se baramwumvira. Hahita Abamidiyani batundaga bakurura Yosefu, bamukura muri rwa rwobo, bamugurana ba Abishimayeli ibice by'ifeza 20, bajyana Yosefu muri Egiputa. Rubeni agaruka kuri rwa rwobo, asanga Yosefu atarimo, ashishimura imyenda ye, asubira kuri bene se, arababwira ati, umwana ntakirimo, nanjye ndajya he? Benda ya kanzu ya Yosefu, babaga isekurume y'ihene, binika ikanzu mu maraso yayo, bohereza ya kanzu ndende, bategeka ko bayijyana kwa se. Bamutumaho bati, twabonye iyi, none umenye ko yaba ikanzu y'umwana wawe cyangwa ko atariyo. Arayimenya, aravuga ati, ni ikanzu y'umwana wanjye, inyamaswa y'inkazi yaramuriye nta gushidikanya. Yosefu yatanyaguwe nayo. Yakobo ashishimura imyenda ye, akenyera ibigunira, amara iminsi myinshi ababaye yiraburiye umwana we. Abahungu be bose n'abakobwa be bose barahaguruka ngo bamumare umubabaro, ariko yanga kumarwa umubabaro, ati, nzarinda nsanga umwana wanjye ikuzimu nkirira. Nuko se aramuririra. Baba Midiyani bajyana Yosefu muri Egiputa, bamugurirayo na Potifari, umutware wa Farawo watwaraga abamurinda.